iyi ni The Mindfest TV ikomeje gukurikirana. Uyu ni Justin Mindy ugiye kukugezaho ibi bikurikira. Uyu munsi ngiye kugusobanura kuri Novo Online Boy by Peter Abrahim. Iyi Novo yanditswe mu cya 1946. Ikaba yarabereye muri South Africa by'umwihariko. Iyi Novo ikaba irimo abakaragita bagiye batandukanye harimo Zuma, Leia, Daddy, Paddy ndetse n'abandi bagiye batandukanye benshi harimo Maize, Eliza, Mampraka n'abandi benshi turajya tubabwira turi gusobanura muri iyi Novo. Tubibutsa ko iyi ari The Mindfest TV mukurikiranye uyu ni Justin Mind bagezaho ibi byose. Duhereye kuri Samari y'iyi Novo. Iyi Novo itangira batwereka umusore wavuye muri North Africa ajya muri South Africa. Uyu musore bamwita Zuma ku mazina ye. Yagiye muri South Africa kugira ngo ajye gusaba akazi. Akimara kuhagera yakiwe n'umugore witwa Galeya. Akimara kumwakira yamwitayeho amuha buri kimwe cyose, amuha ibyo kurya, amuha n'icyo kunywa. Mu kumwakira yamubajije aturutse amubaza n'ikimugenza. Zuma amusubiza ko aje gushaka akazi. Leia yahise amwakira amuha aho aruhukira bitewe n'uko yabonaga ananiwe cyane. Batubwira ko Zuma yahageze mu mugoroba bwije yegama ku rukuta rw'inzu ya Leia. Ariho Leia yasohotse arahamusanga aramuganiza amugirira impuhwe amuha kurara. Mu kumuha harara yamuhaye icyumba cyo kuraramo. Icyo cyumba cyari gisanzwe gifite undi muntu kiraramo. Uwakiraragamo yitwaga Eliza yari umwishywa wa Leia. Icyo cyumba rero nicyo bahaye Zuma araramo. Nubwo Leia yabwiye Zuma yuko kibamo umwarimu kazi. Leia akomeza Zuma amubwira ko icyo cyumba n'ubundi umwarimu kazi naza bari bumurebere ahandi ari burare. Zuma ajya kurara mu cyumba afite ubwoba. Bitewe n'uko Zuma aravuye ahantu mu cyaro akimara kugera mu mujyi yatangajwe n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Imibereho, uburyo abanyamujyi babayemo n'uburyo abanyamujyi batumvikana cyane nko mu byaro, ya mico yo mu cyaro idahari, uburyo bwo guhoberana, uburyo bwo kutita ku by'abandi bari gukora mu gihe mu cyaro umuntu akora akantu kamwe agakurikirwa n'abantu benshi. Zuma kiragera yabonye yuko abantu batandukanye muri South Africa aho abazungu barwanyaga abirabura. Abirabura muri make na jambo bari bafite muri South Africa, ari nacyo cyatumye Zuma abyibazaho cyane. Yaramenyereye ahantu yabagaho abaye ariho neza. Imagine nawe ubaye ahantu hari abantu bumvikana, nyuma ukagira ahantu hari abantu batumvikana. Ibyo kenshi biba ku bantu bavuye mu byaro, aho mu byaro baba bahobirana, baganira, bavuga buri kimwe cyose, basangira. Wagira mu mujyi ugasanga ntabwo ari gutyo bimeze. Na Zuma rero nuko byamugendekeye akimara kugera mu mujyi. Aho muri South Africa hari apartheid cyangwa se ivangura. Abirabura bakoraga bihishe. Zuma agatungurwa no kubona Leia agendana n'abazungu. Leia impamvu yagendanaga n'abazungu nibamufunge cyangwa ngo bamukubite nuko yari afite amafaranga ari umucuruzi ukomeye, akajya agenda atanga ruswa ayiha abapolisi. Ikindi kandi Leia yagurishaga inzoga bitemewe n'amategeko. Leia yari umugore ukomeye w'umukire. Leia yari umuntu yari umwirabura ukomeye cyane w'umunywi w'inzoga unazicuruza kandi w'inshuti y'abazungu benshi cyane. Abakoraga muri Mine Boy bose bajyaga kunywera kwa Leia. Leia yaje gufasha Zuma amuhuza na Johannes cyangwa se n'undi bari bari kumwitwa Paddy. Akimara kubahuza baje gushakira Zuma akazi muri Mine Boy ari nayo yitiriwe iyi Novo. Bakimara kukamushakira abaturage benshi bagiye bamwanga bitewe n'uko ari umuhungu ufite courage, ukorana ingufu, utagira ubute. Yari afite courage n'abandi bose akaba nayo ko Zuma ye afite igikundiro bitewe n'uburyo yakoraga ari umunyembaraga, afite ingufu, akorana ingufu kandi agakora nk'uwikorera. Uko Zuma yakomeza agakorera hano hantu yaje kugeraho akonegitana na Nice Warrior cyangwa se umwishywa Warrior Eliza, baza guhuza baba inshuti. Wa mwarimu twababwiraga babaga muri ya nzu yabagamo, batangira baba inshuti bitangiriraho ngaho. Uyu mukobwa Eliza yakundaga gukora nk'abazungu, akunda imico y'abazungu, avuga nk'abazungu, agenda nk'abazungu, yambara nk'abazungu.
ibingibi byatumye Zuma atamwiyumvamo na busa nubwo yamukundaga. Zuma kubera icyaro yavuyemo nuko yabonaga abazungu bahohotera abirabura, yanga ku muntu ukoresha imico y'abazungu, ari nacyo cyatumye Zuma ayumva atifuza kuba nk'umuzungu, yumva abazungu abanze. Niyo bari kugirita kugira ngo ugire ikintu muha, ntabwo Zuma ari kubyemera. Umunsi umwe Zuma yajyanye na mapuraka mu mujyi, agiye kumwe mapuraka agiye kwereka Zuma umujyi. Bakimara kugera mu mujyi, Zuma yabonye abapolisi biruka kubirabura. Zuma arahagarara, abonye byakomeye mapuraka ariruka. Zuma arahagarara baramufata, bakimara kumufata baramukubita. Zuma abonye bikomeye kuko yari umunyembaraga aza kubacika. Nubwo yabacitse, Zuma ntiyarekeye aho kwanga abazungu. Yahise abona yuko abazungu ari abantu babi mwa kiriya gihe. Tubibutsa ko muri South Africa muri iriya minsi umwirabura wese yarahigwaga, agafungwa, afungirwa ubusa, agakubitwa, akicwa ntacyo yakoze. Guhera ubwo Zuma yarakomeje kura akazi ke, akazi gakorana umutima mwiza ko muri Mine Boy. Iyo habaga ikibazo nk'igikuku cyangwa se ikirombe kikagwa ku muntu w'umwirabura, uwo munsi barakomezaga gakora ntihagire n'ikiriyo bajyamo. Ariko iyo cyakorwa ku muzungu habaga ikiriyo bagasiba bakabakonje. Ibyo biri mu byatumye Zuma akomeza kubabara. Nubwo atari yarize, yari umuhungu utarize ariko yagiraga ubwenge. Bitewe n'uko abazungu yabonaga ariko bikunda, haba hapfuye bene wabo bagakora ikiriyo, haba ari umwirabura wapfuye ntibakora ikiriyo. Zuma byagenaga imuha egisipiriyansi y'ukuntu abazungu ari babi, bimwinjizamo urwango rw'abazungu no kwanga abazungu. Muri make Zuma nta kintu cy'abazungu na kimwe yemeraga. Umunsi umwe bapakiye imodoka bayipakira amabuye y'agaciro menshi, bayipakira ibintu bitandukanye byinshi cyane birimo amabuye y'agaciro. Imodoka kuyihagurutsa yarabananiye, abazungu n'abakoraga mu kirombe bajyamo kuyisunika. Imodoka irabananira, barasunika imodoka irabananira. Zuma yarabwiye mureke nyisunikire ndi umwe. Zuma ya modoka yisunika wenyine kubitewe n'imbaraga yari afite na kuraje yagiraga, n'uburyo yari umunyembaraga. Akimara kuyisunika, bosi wari uhari witwa Padi yahise amukunda cyane, bahita baba inshuti. Bakimara kuba inshuti nibwo yatangiye amwegereza, amwereka uburyo n'aribi ry'abazungu. Iyo hajyaga kuba ibibazo, Zuma bamwerekaga yuko nta kibazo kindi gihari hamwe n'abazungu kugira ngo abakunde. Zuma we kuko bye bimurimo yarakomeje, abazungu ntiyakorana nabo, akomeza kubanga. Icyo gihe ni nacyo Zuma yabayemo bossman cyangwa se boss boy. Bitewe n'ingufu yerekanye, bagiye bamuha support nyinshi cyane zikomeye. Zuma zimwe ntabwo yazemeraga, nko kumuha inzu y'abazungu, inzu ikoze neza, kumuha imodoka nziza ntabwo yabishakaga. Zuma yari yariromaritsemo yuko ikintu cyiza cyose ari cy'umuzungu. Bigeze n'aho Padi yamujyanye iwe ajya kumuha inzu nziza cyane y'ibirahure n'intebe nziza. Zuma azi ayirebye anga no kwicara mu nzu, bamuha intebe ngo yicare. Iti wapi, ntabwo nakwicara, yicara hejuru. Ati izi ntebe ntamwirabura mire kuzicaramo n'iz'abazungu. Muri make ako kantu kari karamwinjiyemo, kuko abazungu ari babi, ari nabo bagomba kuba ahantu heza, ari n'abanyabwenge. Zuma yari azi yuko nta cyiza cyava ku muzungu na kimwe. Padi yagerageje kumuha inzu nziza cyane, amuha imodoka nziza, Zuma arayanga. Zuma ntabwo yajyaga gusura Padi agenze mu modoka, yagendaga n'ikirenge. Bakamwinginga ngo agende mu modoka, Zuma akabangira. Wakwibaza ngo niki cyatumaga Zuma akora ibi ngibi? Zuma impamvu ni uko yabonaga abazungu bakora ibintu bibi nta kintu cyiza bajya bakorera abirabura, nawe agatekereza ko nta cyiza kiva ku muzungu. Padi nawe nubwo ari umuzungu yakomeje yerekana yuko umuntu ari umuntu, uruhu ntabwo ruza. Zuma we n'ubundi yahoraga babwira yuko umuntu ari umuntu, ariko uruhu rukaza nyuma. Na Padi bosi we yarabishyigikiye, avuga ko umuntu ari umuntu, uruhu ruza nyuma. Yarabikurije kuri Zuma, yahoraga amubwira yuko amwikiza, amubwira ko ari icy'abazungu. Yamuha intebe nziza ati iyo ni iy'abazungu, akumva ntabwo yagirana mu rukundo n'abazungu. Iyi apartheid yatumye abantu benshi bakangarana,
cyane cyane abirabura muri South Africa. Aha ni wabaga uri ni wagwa uri cyatara baragufataga n'umuri nawe bakakwica bakagukorera bibi. Ndavuga umuntu wavutse ku muzungu n'umwirabura nawe bamukoreraga bibi, ntabwo abaga ari umuzungu nyawe. Zuma nyuma yo kuko iyo kwanga Eliza yaje kwikundanira n'akandi kana kagiraga umuco gafite umuco wa Kinyafrika kitwa Maize. Baje gukundana bakundana igihe kirekire basezerana no kuzabana ubuziraherezo. Zuma byaje kurangira babaye umukire, abaye a boss boy muri mine boy, bitewe n'uko yaje kuzamurirwa ikamba mu muntu ukomeye. Zuma byaje kurangira umuntu ukomeye muri iyi Innovo. Ikindi kandi Reya wari wahamagaje Zuma, wari wakiriye Zuma neza, byaje kurangira niwe wamugambaniye, agambaniye n'abayini wabo baramufunga, agambaniye na bagenzi bakoranaga baramufungisha. Novo irangira Reya afunze, ariko ntabwo yatwereka uburyo Maize na Zuma bakundanye. Tubanyuremo muri filimu ziri muri iyi Novo, cyangwa ibitekerezo nyamukuru biri muri iyi Novo, harimo Operation ikandamiza. Barabizi abazungu bari bakomeje bakandamiza abirabura. Ya kabiri harimo poverty. Aha ngaha hari harimo ubukene, kuko Zuma yavuye muri North Africa ajya muri South Africa gushaka akazi. Ikindi hari harimo love, habaye urukundo hagati ya Eliza na Zuma, Maize na Zuma, Reya na Zuma, Reya na Padi, ndetse na Padi na Zuma. Habayemo akagambani, kuko bagambaniye Reya birangira bamufunze. Habayemo exploitation, kuko abazungu babyazaga umusaruro abirabura. Ubwo rero ifilimu zinyamukuru ni apartheid, kuko hari harimo amacakuri hagati y'abazungu n'abirabura. Setting yo ni muri South Africa. Mwakoze kudukurikira rero, iyi ari The Manifest TV, uyu ni Justin Mindy. Nawe utaha mwebwe mugomba gusoma mukatubwira izindi Novo tubahereza, mujye musoma kandi muzisome neza. Tuzabaha izindi Novo zitandukanye, mujye mutubwira tubahereze. Yari The Manifest TV, yari Justin Mind. Ciao ciao, mukomeze kugira amasomo meza, mwe musoma izi Novo tugenda tubaha. Murakoze.